bucu yarasubiza yego cyangwa hoya utwo turi huta bari vuba cyane wize kaminuza no no hari umukobwa wigeze gutsera indobo yego wari wakotora kuri stage oya wari wipimisha sida Aisa kubwira nibisubizo. Aisa kubwira nibisubizo. Ubwo ni yeze kurwaranja mu bitaro kandi babiziyo iyo bigiye kugira. Ubwo bara gupimye nago wipimishe. Bara mufatira. Bara mufatira yego wipimishe. Ijambo mwiherero nshobora kuba ntari sobanukiye. Ya nange niba munashatse gushaka ijambo. Nago tsobanukiye neza mwiherero. Ariko biriya na nabantu nyine nubundi uko twagiye kuriya nabantu dukunda nyine rimwe na rimwe dukunda guhura rimwe tutaje tujya gukina football ariye tugwahuriza mutana twinshi bari mukina twara yipoye arayibonye babatsinze bitugucuye muri Kigali Universe nimba ririya rwose nanyo nayo do choice live muziza cyane ya Logan Jones ari kumwe na Ken Keshot akubure ubumva hari umuntu muzabwira umuntu iryo jambo tini wamvamo efo ariko yewe bundi rero harakazi nakandi mfite eh anyita Dr. Love. Dr. Love. Nyina urukundo njye n'urukundo tujya tuvugana neza. Tureba mu cyoroshye. Ako muzasabe abakobwa babashakira ijambo. Ryumvikanishamo igitsina gore muri Dr. Nanjye byongeye kumubaza. Ko ari ukuntu kavuze. Ufite Dr. Murangira. Numvaga afite n'ubwanwa bro. Uko urumvishe kuko bamenyereye Dr. Ngo reka twakire Dr. Murangira Bitsi. Ngo reka twakire Dr. Brandy Singh. Ewaro, ubwanwa bwawe ni noneho bwenda gufatana ni mwe mwe. Ngo urazigira. Ngo urazigira. Urugero. Rw'umuntu uzwi ubifite. Urugero. Rw'umuntu uzwi ubifite. Muri tujya mu gikari ndamukubwira. Oya, kandi turi kuri TV bro. Cyereka kuzinyereka wa mugani n'ibyo nakwemera. Twakire none abanyarwenya ni abanyarwenya baturuka muri Gens Comedy nk'uko mubizi twe tura supportinga we support talent kandi iyo tubona umujene uri gukora ibintu byiza n'ubundi aho ngaho n'uruzingiye kugira ngo natwe tumuhereze amaboko tugere kure. Urabimenyereye Gens Comedy turabakira kenshi gashoboka niyo mpamvu twakire Tizi ndetse na Muhinde. Umeze neza? Gens Z. Yesu nahimbazwe n'ukuri. Bikomeye cyane. Ese abayeho vuba basuzanya gute? Abahamya sinaje suzanya iri special. Aguha gatabo. Bwarahenze mwana. Kankubwira abayeho ko ngiye barankwanga, mba mbona bazadutanga mu ijuru. Mu ijuru nyine twese dutegereje kuzajyamo. Varihara? Varihara? Jeva Vikings. Vikings. Nyenzanya muri bari hano. Ni sawa cyane. Nkuko muri bisanzwe turabakira mukatubwira gahunda mudufitiye ku wa kane iyo hari Gens Comedy. Kuri uyu wa kane no ku itariki 13 mudufitiye iki? Kuri uyu wa kane hari show ya Gens n'ubundi nk'ibisanzwe. Izabera kan Kigali azahora abakomediye benshi. Mushumba, Muhinde, Tizi, Dudu. Izaba ari show ya danje twe icyo tubasaba ni ukuzaza mwese kabisa yego izaba ari show ya danje n'ubwo n'ubundi n'ibisanzwe ni amasaha ni saa 11 nk'ibisanzwe kuva twakora ya event yiziza imyaka ibiri cyangwa twayizamo ntabwo none murakora show iza mu stade nawe uremerega muri timu karanga kakakuvamo kagucika ariko abasirikare twe tuba tubize ubundi nawe yizi ko ari muri timu timu ntabwo none murongera gukora show tubone hajemo abastar imbere hajya gaza abansabi tukabona haje n'abandi bagiye batandukanye ni ukubera iki ahubwo icyo kibazo niwe wagakwiye kugisubiza ariko nari bireka tujye umusaza sinzi nyine yuvuze ngo aba star ikintu ubushaka kuvuga kuko last time show ishize Joshua yara performance even kwanza target ya mbere target ya mbere ya Gen Z nyine ni abantu bafite ishya ari Gen Z target ya mbere ya Gen Z ni ugusetsa abantu ntabwo twe twitaye ngo haje ngo umuntu guturutse he ngo umeze gute target ya mbere ya Gen Z ni ukuvuga se abantu baje ese abantu baje basetse nabindi
baba basekejwe n'umuntu utazwi n'ugize gute target ya mbere no gusetsa abantu yego ni byiza cyane nyeka ko munabigeraho kubera yuko n'undi uko bwije n'uko bukiye cyangwa se buri ncuro umuntu yaje abona undi mu comedy mushya kandi ugasanga atyaye biriya bintu abantu baraza bakiyandikisha n'ubundi ngibisanzwe hari umwana udukurikiye hariya wumva afite impano y'urwenya yumva Jenes ari inzozi ze bigenda bite kugira ngo umuntu aze abo munyarwenya muri Jenes ya biroroshye ku bw'amahirwe turi no kuwa kabiri Jenes buri wa gatatu n'ubwo ku munsi w'ejo sasa aba ari akimironko imbere y'umurere y'akagari ubana umunyarwenya nyine wumva wese abyiyumvamo araza aba muri rasos ari nawo afatirwamo nyine umuntu mushyashya wumva nyine ashaka kwigaragaza araza ikadutera amajoke nk'abanyarwenya babona ashoboye nakabuza kuwa kane babasa yego ubwo hari umurenge akagari kahereye hehe ni akagari ka bibare kari munsi ya gereza ya kimironko urumva niba ari wowe anagenda cyane cyangwa nature ni iki kugabana imirimo cyangwa manager kongera hake ikibazo abaniga mani baba bari kuganira n'umuntu bazi ko baziranye ibintu bakagira ngo ari bo bakompletinga hari n'ibyo aba yatubwiye ari buvuge ariko urabona umusaza hari n'ukuntu babaza ibibazo ugomba gusubiza wowe bakagukwama akabaza n'andi makuru agiye atandukanye kuri Instagram n'ahatandukanye ngo ku munsi w'ejo saa saba ku kagari ka bibare muri Kimironko imbere ya gereza umuntu wese udukurikiye ufite impano n'ubundi yaza muri ibyo si ngombwa ko aba yavunyishije muri Jenes hanyuma bagatoranya show izatangira sangahe show izatangira saa moya izaba itangiye ariko urumva mbere yaho n'undi bazaba batangiye kwinjira ngo kwinjira n'ubundi ni gute kwinjira ni 5,000 ahasanzwe ni 10,000 muri VIP amwe Philippe itajya yicara muzaze muzana hamusanga invitation si iki ako di ineyo shono naigiye kuyikurikira kabisa ikubita nkayo kabisa abane jo kuwa kane kabisa bazaza kuwa kane zaza kubita ntabwo twabona n'abanyarwenya ngo bagende gutyo gusa twese kubita kamwe hanyuma n'ubundi bari kure muhinde mugufi direct kamwe kweri se kamwe cyane ko rwose ntarenze batugurire kamwe kamwe rero biragoye busaza ahantu nimukiye kwabona brage biragoye sigaye mbikanombe nduranye na Bruce Melody igipangu ku gipangu gutya noneho we imbwa ze zirara zisakuza byatari umunsi wa mbere nagiye zarasakuje nawe ati ibi ntabwo ari byo zanga ko ndyama ku manywa nagiye menya ko aribwo ziza kuruhuka ndavuga ati ngiye kuzicurangira indirimbo za The Ben ewa narazicuranze kabisa nabo birabarenga baza gukomanga mbonye ari bo mpita nyingaho nikinira PlayStation nabakinguye ariko champion irangiye utaneranya n'abaturanyi nari ngeze ngo ahubwo baraje bashaka umuniga uri kuzikina baramuwe bakajya babona ibirayi biri kwihirika Melody arababwira ati nitwabura byose reka dutware iki kirayi bagifashe ngo kirasaba ese amagara keniso rugibisa birasabira nuko yagiye muri 155 yabonye hari ibibazo y'abana bisaba guca bugufi bati ibi nibyo muvandi ngo nicyo cyatabaye muhinde ngo baravuze ngo ibi birayi n'ibivandimwe natwe turabitunze muri 155 dukureba urabona abastari bo mu masoko ubukwe benshi bahita batangira nyine nka prank ngo kuri YouTube umugabo ngo akore prank umugore yakoreye prank umugabo gusa nyine ubundi iyo bari gukora prank umuntu akora ikintu azi neza ko gishobora kubabaza umugabo we cyangwa se umugabo agakora icyo cyangwa abaza umugore gusa kiramani we mukanya mbonye bamukoreye prank ngo bamucuze ibiryo rero
ama intro n'ukuru bagenda me introducing a prank ageye n'ibyo bimbabaze ngore yaje kuri camera ngo guys ngo uyu munsi ngo ngiye kumbwira ko ibiryo byashize mfite bwa bwo kuntu ari buri acting ngo nabo mbizi ngo mumbe hafi so nyine ariko urabona ko byanamuyobotse yego yari dura cha kuzamubaza si ni byanyabya kubunda ibiryo cyangwa ibiryo ari joke Yeah, ni saa cyane n'ibindi rero byinshi nk'ibi ngibi wibaza ibindi bintu umuntu umwe ibaze kuhagira saa moya ku wa kane muri Camp Kigali ukahagira saa moya bahanyuma bikarangira mu masaa tanu gutyo n'igice saa tanu saa moya ni ugutangira ubwo ni ukuhagira ni nka saa kumi n'ebyiri hanyuma ugahera saa moya useka kugeza saa tanu urumva ibyo byishimo stress si icyumweru zose pya hejuru mu bitanu akandi kantu narenzaho last time nari ndi muri rehearsal hari abantu nyine mwe mutazi batajya ku mafishi abantu batari kuri afishe bafite imiriro abari kuri afishe bafite imiriro kanyombya we muramuzi ntago yakwibwira ni sawa cyane reka duhure ku munsi rero ku wa kane muri Jens Comedy muri Camp Kigali kwinjira ni mu bitanu n'ibihumbi cumi ni ku itariki 30 kuri wa kane saa kumi n'ebyiri kugeza ku isaha y'isaa tanu DJ Phil Peter dukubita akaruhuko gatoya k'umuziki tugore twakira undi mutumirwa wacu ibiruhuko se sha biracyakunda babo ntabwo biri bukunde ibiruhuko nibyo bintu biba byaranze abantu bafatiraho mpaka ibibazo cyari loki sana bamwita Calvin Mbanda man ni nk'umuntu waba umeze gute watuma ugwamo buri buri mani umuntu yaba ameze ate ku buryo atuma ugwamo buri buri biratungurana oya biterwa n'impamvu si urw'umwe don't choice live ni show urasa neza bro urasa neza uri kumva uhereye ku nkweto ukazamura kabisa urabona ko ikuri umustari yasohotse kabisa yari nini cyangwa any big project don't choice live zari nyinshi gitari zari ziri muri ino ndirimbo kabisa nazumvise eh mama roda wumvise aka gitari karimo bro ni nyinshi koko ya Calvin Mbanda nemera ukuntu akora umuziki we urikumva kubera ko ni umuhanzi utabona ari muri zagarazagara ariko yagukubita project kaza ari ikintu kinini cyane kubera iki nyuma ya mama roda wahise wumva ko wakubita hino bo nimwe mu maproje meza nari mfite so nagombaga rero kuyisohora ko ngewe ubwanjye rero nkumva insinze urumva ko ari indirimbo ya danje to so rero nagombaga kuyisohora uko byagenda kose uretse ko aba ari akazi katoroshye iyo umuhanzi amaze gukora indirimbo ikaba nini kugira ngo ayikurikize ntabwo nyine uba ugomba gushaka ikindi kintu nyine nawe ubwawe wumva ko gifite ingufu kabisa uretse n'iki cyihariye cyagukuriye muri iyi ngiyi kora ufite poroje nyinshi cyane wese nta kigeze kigukururamo niba kirimo rero ngenda kikubwira ngo wasubiye kunama ikindi nkahita najya gutama ikindi indirimbo ni nziza tu ni nziza ku mpande zose kabisa ngiye ku giti cyanjye niko mbibona kandi n'abamuhaye nicyo kintu bambwiye ko nyine indirimbo nziza kabisa yego bro wari ugiye nkubwiye umwaka naba nkubeshya ariko ni vuba cyane nabyo birashoboka ariko kubera ko ngabona ndi gupanga ntabwo irimo cyane ahubwo bishobora kuba EP maybe nko muri ukwezi cyangwa ukwezi gutanu ni muri samato njyewe ikibazo nshaka kubaza Calvin Mbanda ngo banze banshyire akabiti numve nabonye wari uri kumwe n'aba artist bigeze kujya mu mwiherero na Element ku Kibuye barimo Kenniso barimo Juno Kizigenza barimo Kevin Kade barimo na Chris Easy na Element ubwe ko nawe ubungubu ni umuproducer unaririmba ibiriya bintu kuba Element mu bantu yatoranyije cyangwa abo babashije guhuza nawe bakajyana wari urimo bisobanuye iki kuri wowe ese byumva bituma ujya kuri pressure bituma wumva ubaye comfortable kuri mu bahanzi bameze neza mu Rwanda bivuze iki kuri wowe ubwo wenda yahita natubwira n'umwiherero wateguwe nande ugamije iki kugira ngo abantu babyumve ko barabibonye ijambo umwiherero nshobora kuba ntarisobanukiwe neza nanjye niyo mpamvu nashatse gushaka ijambo ntabwo nsobanukiwe neza umwiherero ariko biriya na
na abantu nyine nubundi uko twagiye kuriya na abantu dukunda nyine rimwe na rimwe dukunda guhura rimwe tutagiye tujya gukina football agiye tugwahuriza mu tuntu twinshi warumukina twara yipoye arayibonye muri Kigali Universe nimba riri yawe bose nanjye nayikira nabo batubeje ko mwari mwagiye hariya muri entrenoma ayo ariko biriya nuko nyine nabantu nyine akenshi dukunda guhura dukunda guhuza so iyo rero mugiye kuvuga ngo tugiye nk'ahantu uwo bikundira murajyana kuko kuri abana bibonye ntabwo uko twagiye ariko twese twari twabipanze hari n'abasigaye so abagabo byakundira rero ko bashobora kuko tugenda nyine tukaba turi kumwe twese twaragiye ngo ninde wabipanze kugira ngo bamwe bibakundire abandi bibangire abamwe no mu byapanzwe bihari nabo hari abasigaye ntabwo byapanzwe n'umuntu umwe ndaye byatumye nyine gutya nk'uko twicaye dushobora kuvuga ngo tujye ahantu gutya tugire urumva byose nk'uko twicaye dushobora kuvuga ngo tujye ahantu dukore iki mwari mugiye gukora iki twari tugiye of course turi abamuzisiye hagomba kuzamo umuziki hakanazamo kuba abantu baba nyine of course nyine kuba abantu baba bari kumwe b'inshuti mukaba mumeze neza murimo nyako twari turi no ku mazi wabaye ubona n'igihe cya contribution buri wese aravuga atazatangaye keretse wenda niba ari fone ya kade ba contribution ubu twabonye yaguye mu mazi mwari akamugure se cyangwa yari imenye buriya cyiza kade ni umukire tu ni umukire iriya telefone irahenze ntabwo kiragiye ntabwo wowe ni iyihe contribution wavugaga wowe ni iyihe contribution wavugaga dushobora kuvuga tuti tugiye kujya igisenyi bijeri aza kuba ari miliyoni mwebwe mwahagurutse gutari ko hari umuntu utujyanye yatubwira ati muze mwajyane igisenyi ni ikimina cya trip niyo mwagiye mu bundi buri wese yatanze contribution cyangwa ari bakarasa nyine uwari free kuba nyine yamenya ko yakwitunga agire kuko ntabwo ari umushinga wateguwe byo kuvuga ngo ni nk'uwa leta ngo ni leta ibajyanye ndashyiraho icyabiri n'icyatanu nawe se abantu ngo baba abasitari urumva umwe yabasohora mamaroda undi agasohora wenda inana urumva barangiza bakabyumvikanaho ngo turarira rimwe kuko iyo bakoteje unywa fanta undi ayinyweye urya bombo nubwo ari turusi turabikoraganye twari turi ahantu ihuye no mu ruhango se cyangwa ihuye n'umuntu wo mu ruhango twari turi ahantu turi ahantu none wamwe wari urimo ubwo ihuye n'umuntu wo mu ruhango baravuga ngo noneho mureke dukore icyo kumwe ati buri wese natange contribution abantu ku ruhande baratangira umwe ati ibihumbi veni icumi bageze kuri kadafi ahita avuga ngo ngo ndashyiraho icyabiri mu kanya ndamuha garamitsingi kandi garamitsingi igura icyabiri ntibitunguranye kuko ruhango na gitarama biraturanye umuntu agakontribuye amafaranga ati konti umuhangana nayo nabyo kwigora kadafi ubwo ngubwo uwototera harya ngo isukaga abashaka kumuhina ubwo uraje uvuge ko ari roke wamwoye ubwo nicyo cyari kibajyanye gusa kugenda kuri Twitch live iyi track wasohoye iri mu zo wakoreye icyo gihe ariko nayo nayikosoreye ariko yo nari nyifite irangiye ubu mwapakiye n'ibyuma mu modoka muragenda nyine nyine none se ubwo niba abantu bari bugende bakamara wenda ni iminsi itatu cyangwa ine mwese kandi muzi ko akazi mwese mugiye muri abantu bakora imiziki iyo minsi yose yaba iri kuba apfana ubusa of course hari n'amayide mushobora guhana niba ari proje yanjye niba ari indirimbo nasohoye umuntu akampaho ide cyangwa undi muntu akagira urumva nyine of course tugomba kuba turi n'ubundi hafi y'akazi n'ibisigaye hari iyo uzi yakoreweyo igiye gusohoka cyangwa yasohotse watangiriye na wapi ntayo ndi kubona tu hari utubazo burende yaguteguye do choice live yarasubiza yego cyangwa aho utwo turihuta biba ari vuba cyane wize kaminuza no hari umukobwa wigeze gutsera indobo yego wari wakotora kuri stage oya wari wipimisha sida ahisa kubwira n'ibisubizo twagitane nko gutebuhutse barabikoze mbere y'uko mbyikoreye ugira umwana oya
Kuva ku myaka 15 kuzamura wigeze kubitwaho. Yego. Wari wandikirwaho indirimbo. Ibirenge bitambaye inkweto ku murenge barabikubita. Wari wandikirwaho indirimbo. Yego. Wari wandikirwaho. Nge icyo cyo kubaza wige wakubise ubwo n'umugabo utari so cyane umugore utari nyoko. N'umugabo utari pa. Kandi yarambabaje ko. Yakubise nk'uri kuzinya station. Yakubise nyine nkaho nyine ntaruwe kabisa. Okay. Yeah, nibyo ngiye Brenda, right? Okay. Isaba cyane. Kavin banashyize hanze indirimbo nziza cyane yitwa Mpa wowe. Ni projet ivuga iki? Wisobanuyeho gatoya, utuna tubwira producer wayikoze n'uwakoze amashusho yayo. Ni indirimbo yakozwe ubundi na element ma audio yayo video ikorwa na Chico Baby. Ni indirimbo nyine y'urukundo ushobora gutura umuntu mukundana cyangwa uri gutereta byose birashoboka. Ni sawa cyane. Harya kuri Instagram n'undi witwa gute? Calvin Band anose. Anose ni Calvin Band. Yaba no muri n'igihe dutwaye Peter urukumva. Ariko reka dureze amasego na make Calvin Mbanda agira ikintu abwira abantu badukurikiranye kandi bamukunda n'abatamukunda bataramukunda agira ikintu ababwira se baracyaharira ntibabura yewe gusa ikibazo cyanjye cyacitsemo kabiri bro ntabwo wambwiye niba biriya biboro bigushyira kuri pressure cyangwa bigushyira muri comfort zone byo kujyana na bariya bajama pressure ntabwo nkunda kugira pressure cyane ariko nyine uba ugomba iyo mwicaye ukabona n'ukuntu abantu bari tayari nawe nyine hari ukuntu nyine n'uburyo ushobora kwicara n'abantu ukumva imishinga yabo ukuntu nabo bapanga ibintu nawe utekereza ikintu nyine gishobora kuba gihari kuko of course wicaranye n'abantu ukumva ngo ngewe ngo mfite ngo proje igiye kunyinjiza miliyoni ngewe mfite igiye kunyinjiza ebyiri igiye kunyinjiza zingahe nawe ufite message ya Android kwishyuza iri kukwishyuza nawe ntutekereze ko nyine amafaranga ugomba kuba uyafite so nyine ugomba kwiga buri muntu wese nyine agomba kwiga kuri icyo kintu kubera ko abantu muri kumwe n'abantu n'ubundi muba muri kumwe mukora ibintu bimwe so ntabwo habura amakantu umuntu yigiramo turakomerezaho n'ubundi ubwira abantu ishobora kuvuga kuri track icyo basaba in general abantu banjye bo n'ubundi barayibonye abenshi ariko n'abatarayibona ni indirimbo iri kuri YouTube yanjye Calvin Banda ama digital platforms ni Calvin Banda kandi na feedback zanyu ni nziza cyane narazishimiye mukomeze mu streaming bless njewe na wenda tusoze iyo ndirimbo narayikunze personally ariko yasohotse mu gihe kirimo akavuyo k'ama release bro mo jams ama release Joy Bruce ashaguta hanze mirere element Chris izina wari kuvuga ati se komarera oya ikibazo ngiye nshaka kubaza nta mpungenge mbufite ko ako kavuyo k'indirimbo cyaze yari zishobora kubangamira aho yawe yari kugera ntabwo ariko mbitekereza kubera ko niyo n'umuntu asohoye indirimbo ntabwo bayumva yonyine ngo umunsi urangire umuntu yari muri mudu yo kumva indirimbo n'ubundi niyanjye yayigeraho cyangwa niyiwe nyine gutyo kuba arimo ako kavuyo kose nyine k'indirimbo ni byiza kuko nanjye yangirimo ikibi ni uko aba ari ako kavuyo wowe wicaye wowe utarimo ni sawa cyane ngira ngo n'igihe kiba cyadutwaye dushimire abantu bose banyuze hano dushimire Calvin Banda ariko kandi mu makuru twavuze Brenda yatubwiye yuko Riderman yatangaje yuko ugeze kugerageza ku kiyobyabwenge cya Mugo ariko aza kukivaho ndetse avuga n'ibyamubayeho kandi yatubwiye yuko abana ba Cher Silver berekeje mu gihugu cy'Ubusuwisi aho bagiye muri kimwe mu bikorwa bizabera muri icyo gihugu ndetse bakomeje gusurwa n'ibyamamare bigiye bitandukanye yatubwiye yuko Nicki Minaj ubungubu ari mu maboko ataraye ndetse atubwira yuko Celine Dion ubungubu yibasiwe n'agahinda gakabije yatubwiye yuko Rude Boy uyu nguyu yahoze mu itsinda rya P Square yarongoye atubwira ko kandi ucunga umutekano yakozanyijeho na Kelly Rowland yongeye gukora akantu muri Festival de Cannes n'iby'urupfu rwa Mobad bikomeje gutera urunturuntu muri igihugu cya Nigeria ndetse bigeraho baje kumutaburura kandi baramushyinguye kugira ngo barebe neza uburyo yishwemo ni amakuru menshi tuba tubafitiye ariko kandi gahunda za The Choice Live ziba zigiye gukomereza kuri YouTube channel yacu ni The Choice Live kabiri ndetse no kuri website yacu www.theshoice.com kandi gahunda za Isibo TV zo zirakomeje nshimire abantu bose badufashije nshimire Brenda nshimire Phil Peter ndetse na ekipi tekinike yadufashije kadusubire ku munsi wo ku wa kane The Choice Live.